ashobora kubarasa, ashobora kubarasa n'uriya kazoza ashobora gupfa, natanapfa azavamo yarabaye nkabizi mu ngo pasiteri. Icyo mpamya cyo ni icyo, kuko ukurikirana ariya ma iziya mvugo ze yagiye avugira kuri ariya ma YouTube, urabona ko amaze gucika intege, ijwi rye ryaragiye, kandi yari umugabo w'igikange w'ikiyemera uri aho ngaho. Uzumva ijwi yavuze bwa mbere n'ijwi yavugiye kuri ya YouTube ya kabiri, yacitse intege, yarananiwe. Uriya arashobora kuzavamo yambuwe imitungo, yambuwe ubumuntu, asigaye ari impehe mu bandi, abo yari abereye umutware azagaruka ari impehe. Ubwo nuko bigiye kumugendekera. Hari umutware w'abanyiginya ashobora kuzafatwa, uriya barabagendaho, uyu munsi bagiye kubagendaho. Nawe nibamumenya bazamufata bamufunge, nawe apfe. Hari umutware w'abasinga, nawe agomba gufungwa, nawe akicwa cyangwa se akabebera ntazaboneke, ubwo bigafifiya bityo. Imfubyi yari irimo ntiyongere gufashwa, umupfakazi wari uri muri uwo muryango ntiyongere gufashwa, ubundi hakavugwa Kagame akaba ari gutabazwa ati nyabuna Kagame naza dutabare. Ubwo ni uko bimeze. Ariko Serge, reka ngaruke yenda kuri uriya kazoza. Kazoza uriya yakoze amahano ngiye kukubwira, kandi ndakubwira amazina, ntabwo ndi buyace ku ruhande n'abatwumva bazayumve. Kazoza uriya ni umukono, yifatanije n'umwega. Uwo mwega akagira mwene se witwa Barinaba, atuye hariya mu mbuga ngari Gisenyi. Uwo Barinaba yaguze n'uwo mwene se w'umwega nka we, ni abantu bakomoka muri kiriya gice cya Ngungu na Numbi, ahari bagura igikuyu hariya mu Gishwati. Amuha amafaranga ye, amwandikira resi. Yewe iyo resi irimo bene se, irimo babyara be, ibyo nkubwira ndabizi. Hashize igihe cya gikuyu, uwo Barinaba kiragiyemo yaragitunganije, aza kumugurisha ikindi gice kimwe cyari gisigaye, barongera bandika resi. Ariko byarahindukiye mu mwaka ngiye kukubwira, yenda ndateganya mu myaka ibiri ikurikirana, 2017 na 2018. Uwo mwene se wa Barinaba yaragiye yifatanya na Kazoza, Kazoza muha amafaranga, bagura cya gikuyu cya Barinaba. Amaze imyaka akoresha kuva bagera mu Rwanda agikoreramo. Bamaze kukigura, Kazoza aragenda agura inka z'inyarwanda yakuye za Mutara za hehe, aragenda aruha muri cya gikuyu kirimo inka z'uwo mugabo Barinaba zingwe bazatese zamenyereye ziguwe neza, maze aguriramo inka ziraza zirya ubwatsi n'itaka, za nka za Barinaba zarapfuye zirashira. Barinaba yaraburanye, ariko birangira Kazoza amuguze, Barinaba aratsindwa ku manywa izuba riva yirukanwa mu gikuyu n'inka ze zirapfa zirashira. Ubwo iyo yarokoye niyo yagiye kubitsa ku bavandimwe umurima w'uburatyo muri leta, abagiyeyo bajya gushinja abacamanza bagasanga bariye ruswa, bati Barinaba aratsinzwe. Birarangira Kazoza igikuyu aracyegukana, Barinaba arataha. Atuye mu mbuga ngari n'uyu munsi ariho. Ibyo nkubwira uzabibaze n'abandi bazabikubwira, abantu bacu babizi cyane barabizi. Bo ibyo bibayeho, bariya ba Kazoza nibo bantu bica bagakiza kuva Gisenyi mu mugi kugenda kugeza za Ruhengeri. Ni umutware, ni umwami, ariko utari umutware wari uyoboye imiryango, ahubwo ni umwami kubera amafaranga. Imiryango yose niwe yaramyaga, abashaka akazi niwe birukira, abashaka guhabwa amafaranga, kubona amafaranga yo kubatunga niwe birukira, akabaha akazi mu bikorwa by'akorana nabyo. Urumva ko batangiye no kubimurega ngo bagiye bakora ibintu ngo byo gufata amasoko ngo arimo uburiganya n'ibindi, ntabwo ari uko bimeze. Ahubwo yari umutware uzwi no kwa Perezida Kagame, yaramuzi. Ahubwo igihe kirageze ngo bamwambure utwe batujyane. Si uko Kazoza yakoze ishyano, si uko yakoze n'icyo batazi, kuko muri abo bega bo ngabo, reka yenda nirinde kukubwira izina, ntaza kuvuga izina ntari bwibuke neza, bafite umutware wabo ujya kwa Kagame akajya gutanga raporo y'imiryango y'abega. Ibyo ndabizi cyane, ndabizi.
Nanjye kubwira ubwanjye nshobora kuba ndafiteyo n'inkomoko muri abo bega kubwira ibyo nzi neza rero ntabwo ari uko abiyobewe ahubwo buriya kazoza yarageze ku rwego rwo kwamburwa imitungo kuko yari imaze gushyika ubwo nawe bari kubona afite za miliyoni yenda nk'ijana z'amadolari mabe z'amanyarwanda cyangwa se ni zirenzeho ubwo ageze igihe cyo kwamburwa no kwicwa akava mu nzira akongera akazamuka ikindi gifobagane kiza kuramya gishaka gukoreshwa imirimo ikindi ntabwo bari abagabo bari kuzira ikintu cyoroshye uriya Serije hagati ya 2012 na 13 mu gihe cy'itsindwa yenda reka nsubire inyuma gake mu gihe cy'itsindwa rya Nkunda Nkunda afatirwa mu Rwanda reka ubwire ko habaye imyigaragambyo y'abagogwe bakajya no kwigaragambiriza ku rukiko hari Gisenyi n'i Kigali bavuga ngo Nkunda narekurwa ariko icyo gihe hishwe abantu uzumva bajya bavugwa hariya mu mbuga ngari za Gisenyi aho bita mu Majengo hariya aho bita mu KRCD hari abantu bagiye bicwa ku manywa izuba riva bazize Nkunda bitewe n'uko bari abagabo bashoboye kuvuga bari muri iyo politiki ya Nkunda iyo kugira ngo babone ubwinyagamburiro hakurya bashakaga ntazi uko babushakaga ariko abo bagabo bagiye bicwa ariko icyo bazize cyane ni Nkunda wari ufunzwe bahora bavuga ngo araburana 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 urabizi umu Ethiopia wahagurutse kujya kumuburanira uburyo bamucuragije bikarangira abuze Nkunda ibyo ndabizi abantu bacu bavaga no mu nkambi bene wabo wa Nkunda n'inshuti za Nkunda bakajya ku rukiko ngo barabona Nkunda bikarangira batamubonye ibyo byatumye havuka imyivumbagatanyo mu bagogwe bivumbagataniriza ubuyobozi bwa Kagame si uko bashakaga kubuhirika ahubwo bumvaga Nkunda yarekurwa kuko bari bamuzi nka lideri wabo ibyo rero birangira Nkunda aheze nabo baraheba biba nka bya bindi ngo ni uguheba ni uguhera nk'amahembe y'imbwa ubwo ni uko byarangiye abagogwe baraceceka ubwo babita abagogwe burya si abagogwe kuko si mpamya ko bose batuye mu bigogwe ariko batwitirira iryo ariko ntabwo mpamya ko twese twatuye mu bigogwe ntabwo twese turi abagogwe ubwo yenda reka tugifate dutyo twe kukigisha impaka yenda tuzakiganira ikindi gihe ibyo byarangiye rero Nkunda abuze abasirikare be baratatana abandi bajya mu gisirikare cya Kongo abandi baradezatinga birangira abuze baza kubyutsa kiriya kibazo cya M23 kugira ngo itsindwe ntabwo burya yatsinzwe hari ibyo bimenyetso mubona byabereye hariya mu kibaya barasana ntabwo ari aho byahereye M23 ifata Goma yayifashe irimo ibice bibiri harimo abitwa ba Kifuwa mbere harimo abitwa ba Kimbere mbere bamwe bayobowe na Makenga abandi bayobowe na make na n'uriya mugabo uriya wafunzwe Taganda abo bagabo uburyo bafashe Goma bayifashe barimo ibyo bice hari abantu bacu bavuye mu nkambi bajyayo bazigoma ngo bagiye gufata ubuyobozi bwa gisivire bagezeyo babura aho bakorera barataha baturutse benda kwicwa ku ruhande rumwe cyangwa ku rundi abo barataha bageze mu Rwanda nibo batubwiraga bati rero umuriro dusize hariya bari abagabo baraza kwicana n'ubwo nabo bari kubwirwa kuva muri Goma ariko bashobora no kwicana batarayivamo ibyo byaviriyemo rero kuvayo bababwiye kuva muri Goma urabizi ko batavuye muri Goma gusa bavuye Sake bava Mushaki bava Kicanga bava Burungu bava Kirorirwa bava hehe baragenda bajya kwirunda kuri Karakarongo ka Rucuru yo hepfo ara ku muhanda niho baje kwicanira baramarana urabizi ibyo byatewe n'abariya bari bababereye abayobozi kuko bari bamaze gukangwa babwiwe ko bahawe ibihano bafatiwe ibihano babona imbehe zabo zubamye barabateranya bayicana ariko byari byaratangiye mbere icyo kibazo kinarimo bagenda babaryanisha bashaka kuzamura bamwe abandi babakinagaza bo ibyo
nibyo biri kugenda bigasatira ya miryango iriho ubungubu, none ihagaze ivuga iti ni kera mutubeshya, none mumaze kutwemera ko noneho mugiye kudufasha bwa nyuma, nabyo biratangiye. Ngiyo gicanga turayirekuye, ngiyo kirorirwa turayirekuye, ngiyo mushaki turayirekuye, ngiyo rumangabo turayirekuye, ngiyo mbega aho hantu hose bagiye barekura birimo imyiryane hagati ya bariya abantu bakomoka muri Noru Kivu ndetse n'Abanyarwanda babafasha. Ibyo biri kubera urwikango bariya bagabo bavuga bati bano bagogwe bari kugaragaza ko burya bari mu miryango yabo bashobora gushyigikirana mu miryango, ziriya nama ziremwa zishobora kuvukamo kuganira no ku kibazo cyacu, ugasanga ejo baratugomeye ntitwongeye kubakoresha, ba basore twakoreshaga batangiye kutoroka yenda bakajya gufasha bene wabo, ese ejo bakazaya baturasa imigenda kuko nibo batugenda mu bitugu. Reka tubahungabanye bukiri kare duhereye kuri kazoza wigaragaje, n'abandi batinya nibadatinya nabo tujye tugenda tubatoragura dutyo, ariko ntabwo ari amahano bakoze, si uko bakoze ibyo batazi, ariko kazoza we arazira no kwibonekeza cyane, yigaragaza muri leta yigize umu Kagame, yibagirwa ko ari umukono ufitanye inzigo n'abega, ubwo nuko ni icyo ari kugenda azira, n'abandi rero birazamukiramo. Numvise hari kuvugwa n'imiryango y'Abakonya, Abakonya ntabwo ari Abatutsi, imiryango y'Abahutu iri hariya, niba baranateranye nabo biganira ku miryango yabo y'Abakonya, yenda n'abakene bafite bagomba gufasha, ntago mbona ko ari ikibazo kuko iyi miryango y'Abanyarwanda kandi igomba gufashanya. Umuryango utazima urazima, uwo mugani waramutse bawibutse bakwibuka ko niwabibwega bajya bagira ayo mazimwe yabo mu miryango yabo. Ntabwo mvuga kuzimurana babeshyerana, ahubwo kujya kuganira ku kibazo bashaka kugira ngo bakemure ikibazo cyabo kidasohoka hanze. Ndumva yega, sinzi niba ngeze ku cyifuzo cyawe warumbajije.